Muraho muri amahoro, nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza. Uko mubibona rero, hano mpafite inyama z'inkoko, maze kuzironga, nazikase, zimeze neza, zirasa neza, nazikoreye isuku ishoboka. Tugiye kuziteka rero. Inyama z'inkoko cyane cyane z'inzungu zijya zigorana, umva hari uburyo ngiye kubereka nzitekamo kugira ngo zidashwanyagurika, muze mukurikire ntimujye kure yanjye, ni karibu. Nuko ndi busoze zimeze, muze tuzitekane, karibu. Inyama z'inkoko rero nzishizemo hano, nta mazi nshizemo, hano mpafite tungurusumu, izi nyama rwose uzaziteke gutya, inyama inkoko y'inzungu murabizi ko igorana kuyiteka, rero muzambabarire muyiteke gutya, ndabizi ko muzanshimira nyuma. Rero izi nyama z'inkoko, iyi nkoko nyine banje gushiramo tungurusumu, aka ni agatangawizi ariko ntabwo kose ngashiramo, ngiye kukarapiramo n'agatangawizi. Ubona ko kandi karapfa neza, ndekera aka none ndabizi akunyu gakeya, aya mazi ni ayazo n'umuntu azironga ntizumuke. Noneho ngiye gushiramo ikindi cyitwa ni akamagi kamwe gusa. Noneho njya gutereka ku muriro, akakamagireka gatsindagire hasi kugira ngo kaze kuyenga. Noneho ngabanye umuriro kugira ngo amazi abe akamuka, pfundikire. Turabisura mu kanya mu gihe dutegereje ko aya mazi akamukamo n'ibirungo bijyamo. Hano mpafite ibirungo ndi bukoreshe, ngiye kuba nkoresha ibingibi. Hanyuma aka gasereri nanibagiwe nako ndashaka kukarambikamo hariya. Utungiye kuturambika muri za nyama kugira ngo zihumure. Noneho reka dukate ibirungo byacu.
Uko rero urabona uburyo imeze, reka nyiterureho noneho ari pano yanjye banze nshiriho amavuta, ndacanye. Nifashisha ikimamiyo uzikoramo zitarasha cyane kugira ngo zitaza kwanyagurika. Dore y'amazi ya za nkoko asigaye, kandi mwabonye ko twazitogosheje ntayo dushizemo, icyo twakoze twazironze gusa. Muzi ko iyo muzironze uzi amazi harasigaramo, urabona ko ariyo twakoresheje dutogosa. Ubu noneho tugiye gukurikiraho etape ikurikiyeho, niyo tujya kuzitekamo, tuzicisha hehe muri aya mavuta. Turebe ko yaba yahiye. Voilà. Tugiye kuzicisha mu mavuta kugira ngo zibanze zimere nk'izikomeye. Noneho turategereza tubanza gufata irangi. Rero igihingwa urundi ruhande tugenda duhindura kugira ngo turashaka ko uruhu rukomera, ntabwo dushaka ko biza gushirira. Umuriro uringaniye kugira ngo zishe neza. Voilà. Aha zigeze rero n'uko zishaka, ntabwo nshaka ko zumba. Nashaka zumba pe, ndabishaka gutya.
noneho tugiye kuzarura. Ndazibona ukuntu zimeze. Tugiye kuzarura. Uku ibishaka. Nyama rero ngizi zari zihiye. Hanyuma rero reka dukarange, dushaka gukaranga ibindi birungo, dushaka gukora isosi. Nabwiye ko izi nyama nzishaka ziri mu isosi, ntabwo nshaka zumutse gusa. Rero twashizemo amavuta n'ibitunguru, tugiye kubikaranga byose byo twateguye, ibyo naberetse. Mwebwe mukomeza mukurikire. Niba utarakora subscribe kuri iyi channel yacu, turakwinginze ngo uyikore, sharing video, uduhe na comment. Turakwinginze uraba uduteye inkunga ikomeye cyane. Kandi niba uri mushyashya hano kuri iyi channel, turakwakiriye. Hano ni kwa Mukunda abantu, Imana iguhe umugisha, ntago wayobye. Kanda subscribe rero niba uri mushyashya, sharing na video. Mukomeza mukurikire rero uko tugiye guteka kugeza birangiye. Imana ibahe umugisha. Isosi y'inyama z'inkoko irahiye rero. Ni udutungurusumu nshizemo nyuma twa ganishingi. Ngibi twabiteguye, Imana ibahe umugisha. Nuko rero twasoje guteka ifunguro ryacu rimeze. Ciao ciao.